Mumeze mute abakunzi ba Mr. Joy nda TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu, reka tubashe kwegerana hamwe n'uyu munyamakuru wacu twumve icyo atubwira. Ukomeye akaba ari umunyamakuru w'inzobere ukorera kuri Mr. Joinda yagiye kutugezaho amakuru ari kuvugwa muri kano kanya. Miss Joinda duhaye ikaze ku makuru ya diplomasi n'umutekano ari kurangwa mu burasirazuba bwa Congo, cyane cyane ku ntambara iguhuza M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC n'umutekano w'intwaro ya Kalundo n'indi mitwe yitwaje intwaro Wi-Fi. Mu makuru abashije kutugeraho mu gace ka iteritwari y'Imasisi no kubo ngo kuri izi saha M23 yabashije gukaza umurego ndetse ikabasha guhindurirwa amateka bitewe n'uko yabashije kubona ubufasha bukomeye cyane bwari buturutse mu gihugu cya Indonesia, ndetse ubu ngubu iki gihugu akaba ari igihugu gikomeye cyane ndetse kitari cyo gukinishwa, ndetse ubu ngubu kuri izi saha kikaba cyaje ndetse kikaba kitari kimeze neza mu gihe bari barimo bakangwa n'ubwoba n'ingabo zari zigiye koherezwa ziturutse mu gihugu cy'Ubufaransa. Emmanuel Macron akaba ari yabashije kuvugana n'uyu perezida Tshisekedi Tshilombo, mu gihe nawe yari amwemereye ibyo amuha cyane cyane nko ku butunzi bw'amabuye, ariko ibi byose bikaba bimaze kuba iby'ubusa. Reka tubashe kwiyegereza mu binyamakuru bimwe na bimwe tugenda dukuraho amakuru ndetse n'inyandiko ziba zasohotse, ndetse n'uburyo bahora bakora ubusesenguzi bw'iki kibazo cy'umutekano mukeya uri mu gihugu cya Congo, kimwe nk'uko bishoboka kuzaba ngombwa ko M23 ishobora kuzarangira iciyemo imigabane ibiri mu gihugu cya Congo, ndetse ubu ngubu perezida Tshisekedi bikaba bitigeze bimushimisha habe na gatoya. Perezida Emmanuel Macron uyu nguyu akaba ari Umufaransa, nuko yaje kugaragaza amateka muri iki gihugu cya Nigeri, aho yaje kohereza abagabo ndetse n'ibisore by'inkuke bimwe bifite imbaraga zidasanzwe, ndetse bikaza kwahukwa muri uyu mujyi wa Nigeri, ndetse aho byaje gukazwa umurego ndetse bikaza kuba ngombwa ko ingabo za Nigeri hafi cumi na zirindwi zabashije kuhasiga ubuzima, ndetse izindi zikaba zitabashije gutangarizwa n'ayo mahanga. Kimwe nk'uko rero dukomeje kugenda tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu, naho ndubagezaho amakuru ni Mr. Joinda. Kimwe nk'uko nakiyagenduka kuri Mr. Joinda TV, w'icyo nakwizeza ni uguhora uri update, ndetse utibagiwe gukanda kuri ako kazogera kugira ngo buri kiganiro cyose twaprodinze mujye mukibonera ku gihe. Mu yandi makuru, reka tubashe kwerekeza mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse ahangaha akaba ari Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo, aho abaturage bose bakomeje kugenda bashimira M23 mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi, bakaba ari kuvuga ko ari umubyeyi mwiza muzima kandi bikaba bimaze gufata indi intera. Reka rero tubashe kwerekeza mu kandi karere k'ibiyaga bigari, n'ahandi n'ahangaha hahoze hari umutekano mukeya, ariko aho M23 yabashije kuhacarira, ndetse ubu ngubu kuri izi saha ibintu bikaba bimaze gukazwa umurego. Reka twere kubicisha ipfa, n'ahangaha tugiye kubabwira ni mu gace ka Rumangabo, aho ibintu bimaze kugenda neza, ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze M23 ikomeje gukora ubwitange bwinshi cyane, ndetse akaba ari n'igihe habaye akaduruvayo gakomeye bashaka kugira ngo igisirikare cya FARDC kibashe kwisubiza hano hantu, ariko byose bikaba iby'ubusa. Reka tubashe kwiyegereza ibi binyamakuru bimwe na bimwe nka France 24 cyangwa se Radio Okapi, ndetse ubu ngubu bikaba byaje kugaragaza ko byanze bikunze ngo uyu perezida Tshisekedi muri aya matora agiye kuba
nuko hagiye kuba impinduka zikomeye cyane muri iki gihugu cya Congo bitewe nuko hari ibintu bitari kugenda neza kandi hakaba hari kuba akaduruvayo gakomeye cyane ndetse ubungubu kuri izi saha ibintu bikaba byatangiye kuburirwa igisubizo mu gihe bakagombye kugishakira igisubizo Joseph Kabila mu magambo yaje gutangaza ndetse akaza no kuregera uyu muryango wa Loni uri mu gihugu cya Congo kabugiye kumara imyaka hafi 20 urengaho n'indi minsi nuko utigeze ugira icyo ukora ahubwo ukirengageza ibibazo by'aba bantu ariko nibigira icyo bitanga gusa bamaze gufata umwanzuro nuko bahise bafata umwanzuro wo kuvuga ko bagiye kwishakamo igisubizo bidatinze mu gihe nono abo baturage bahise bafata intwaro zimwe na zimwe zagiye bagiye bambura izo nyeshyamba zimwe na zimwe zitandukanye nka za Wazirendo FDLR Red Tabara ndetse na ADF ibintu bikaba byari bitangiye kugenda birya mu buryo mu gihe abaturage babashije kujya bitabara mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ariko byose bikaza kurangira abaturage bishakiye igisubizo bitewe nuko ingabo za FARDC ndetse n'igisirikare cya Congo nta kintu zigeze zikora ahubwo ubwicanyi bwabaga zirebera mu gihe East Africa Region Force nayo ikomeje kugenda yivugana abaturage batari bakeya bitewe nuko Perezida Tshisekedi ahora abashimira izi ngizi akaba ari ingabo za Burundi zaturutse mu gihugu cya Burundi ndetse buri saha n'umunota Perezida Tshisekedi akaba yoherezwa ingabo zikomeye cyane zo mu gihugu cya Burundi ariko byose bikaba iby'ubusa kimwe nk'uko uyu mutwe wa M23 wiyemeje kuzagwanirira ukuri ndetse bagatuza ariko batsinze uko bizagenda kose ndetse ubu ngubu bikaba bimaze gufata indi intera ikomeye cyane reka tunyarukire muri iki gihugu na kindi ni mu gihugu cya Uganda ndetse n'igihugu cya Tanzania aho umubano ukomeje kugendana neza ndetse Perezida Tshisekedi akaba yaje kuba ari kubinyamo ariko byose bikaba byaje kuba iby'ubusa kimwe nk'uko yarafite umugambi wo kwanganisha ibi bihugu bikaba ngombwa ko hatagira kimwe na kimwe bibasha kumvikana ariko muri ibi ngibi byose nuko icyabaye haje gufatirwa imyanzuro ikomeye cyane hagati y'ibi ibibazo bikomeye cyane byose bikaza kuba iby'ubusa kandi byakagombye gushakirwa igisubizo kirambye ndetse ubwo ibintu bikaba bimaze kuba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba mwebwe rero nk'uko dusanzwe tugenda tugira icyo tubatangariza cyangwa se tugenda tugira icyo tubabwira no kuba ngo kuri izi saha ibintu byaje gukazwa umurego aho abaturage bamwe na bamwe batangiye kujya basaba amahanga ko Perezida Tshisekedi agomba kuva kuri ubu butegetsi bitewe nuko nta kintu cyiza yigeze akora ahubwo yazanye ibintu by'amahanga ndetse bimwe utapfa no kumenya bimwe utanapfa no kwisobanurira ndetse ubu ngubu kuri izi saha rero ibintu bikaba bimaze gufata indi ntera ikomeye cyane ntacyatuma rero tutababwira gutyo bitewe nuko ibintu bitangiye kugenda biba ikibazo gikomeye cyane hagati y'umutwe wa M ndetse n'igisirikare cya FARDC ndetse n'izindi nyeshyamba za Red Tabara cyangwa se na zanyi zose reka amakuru rero tubashe kuyasoreza hano tujye kubageza ayandi mu kanya.